nubwo twahuye n'iki cyorezo ishoramari rishya rigera ku mishinga ijana na mirongo irindwi n'ibiri ifite agaciro ka miliyari imwe n'ibihumbi magana abiri by'amadolari ibyo byaragaragaye iyo mishinga yaranditswe turayifite imishinga ijana na mirongo irindwi n'ibiri ingana na miliyari imwe n'ibihumbi magana abiri ikaba izahanga imirimo mishya ibihumbi makumyabiri na bibiri umutekano n'ububanyi n'amahanga twafatanyije n'ibihugu duturanye kugerageza gukemura ibibazo by'umutekano mu karere turacyakomeza kugerageza uko twafatanya n'abaturanyi n'ibihugu bindi byo mu karere inzira ni nziza hari byinshi bigenda bigerwaho hari ibitararangira neza ariko umutekano mu gihugu hose umeze neza akabazo kakiriho kari mu majyepfo ku mupaka n'abaturanyi b'igihugu abaturanyi n'abavandimwe b'igihugu cy'u Burundi hari ibiganiro biriho dukomeza gushakisha uburyo umutekano utahungabana uva mu baturanyi ngira ngo amaherezo bizabonerwa umuti muri mu burengerazuba hariho hari DRC Democratic Republic of Congo nabo twafatanyije rugikubita kimara kuba impinduka y'ubuyobozi muri icyo gihugu ibibazo byari bihari byugarije igihugu cyacu bihungabanya umutekano twafatanyije kugenda tubishakira umuti byo bisa nk'aho ikibazo cyaba gisigaye ari gito cyane ibyinshi byagiye bikemuka hari mu burengerazuba nta kibazo dufite hari ikibazo igihugu cy'inshuti dukorana neza nta kibazo cy'umutekano cyawe kuturuka ari mu majyaruguru ntabwo ndibwira ko amaherezo ibibazo byaba bisigaye bizageraho bigakemuka kuko nibwira ko iyo bigeze ku mahoro amahoro abera buri wese aba ashaka amahoro ngira ngo n'abashobora kuba baturukamo ibibazo bihungabanya umutekano wacu nabo bizaba ngombwa amaherezo ko bazabona ko dufite umutekano nabo bakawugira ari byo twese dukwiye kuba twifuza muri Kamena ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe twiteguye kwakira inama y'abakuru ba guverinoma b'ibihugu bihuriye ku rurimi rw'icyongereza bya cogam dukomeje kugirana umubano mwiza n'abafatanyabikorwa n'abandi baterankunga
hari bihugu byinshi cyangwa imiryango dufatanya bidutera inkunga dukorana neza ku buryo navuga bushimishije kandi twifuza ko byakomeza ibi bikaba byarafashije mu guhangana n'icyorezo cya COVID. Turashimira kandi ababigizemo uruhare bose muri ubwo bufatanye mu kudutera inkunga ndetse n'abakoze akazi nk'abakora akazi kabo nyine uko bikwiye, ubwo ndavuga abanyarwanda cyangwa abandi bari mu Rwanda, harimo abakozi bo mu nzego z'ubuzima cyane cyane bari ku isonga mu kurwanya iki cyorezo n'abajyanama b'ubuzima. Turatekereza kandi n'abakorerabushake b'urubyiruko, abikorera n'abafatanyabikorwa mu iterambere. Ndabashimira kandi ubufatanye mugaragariza bagenzi banyu, aha twavuga abanyarwanda baba mu mahanga batanze inkunga y'amafaranga yo kugoboka abaturage bakomwe mu nkokora n'iki cyorezo, abanyarwanda baba hanze bafite byinshi bakora basanzwe bakora no muri ubu buryo bafite byinshi bakoze, ndabashimira. Ndagira ngo kandi nshimire abayobozi mu nzego z'ibanze basoza manda zabo, turabashimira umurimo mwakoze, tunabasaba gukomeza gutanga umusanzu wanyu aho muzaba muri hose. Kwihangana n'ubushobozi bwo guhangana n'ibibazo mu bihe bikomeye ntiwemere ko bikurenga cyangwa biguherana. Ni byiza rero ko twakomeza dutyo, ibyo tudakora neza tukabikosora, ibyo tudakora neza bigakosorwa, ibyo dukora neza bigakomeza gutezwa imbere. Ndizera ko uwo muco tuzawukomeza. Ariko nanone ibyo byose ntibihungabanya ubuzima n'imibereho myiza biriho ubu n'ibyo mu bihe biri imbere. Tugeze aho tutakwemera ko ibyo twakoze byose twirinda biba impfabusa. Iki ntabwo ari igihe cyo gucogora kugabanya imbaraga, ahubwo no kurinda ibyo tugezeho bishimishije, tugaharanira ibyo tugishaka kugeraho, tugakora ibishoboka byose, tugahora dutera intambwe. Buri wese kandi afite inshingano yo kubigiramo uruhare, yo gukorana na mugenzi we, yo kubaka hamwe na mugenzi we, buri wese ukarinda ibyo twubaka n'undi akumva ko n'umugambi we ari uko tukuzanye. Uyu mwaka byabaye ngombwa ko hari ibyo twigomwa, ntabwo byari byoroshye, harimo n'uko imiryango yacu yirinda guhurira hamwe ngo twishime muri iyi minsi mikuru
isoza umwaka ndetse n'ibindi byagomba gushyira hamwe imiryango mu bihe bishize kugira ngo bishime bagira bate ntibyashobotse urumva n'ubu ntibirashoboka aho tugeze dusoza umwaka iyo hataba uko kwigomwa rero byo byaje kugorana bigatuma dutakaza byinshi ndetse harimo n'ubuzima kuko hari abatakaje ubuzima iki cyorezo ntabwo ari ukukivuga gusa ko gihungabanya ubukungu cyangwa gihungabanya ubuzima iyo ikintu gihungabanya ubuzima ndetse hari n'ubuzima butakara abantu bakabura ubuzima bwabo niko byagiye biba rero twese dufatanije tuzongere dusubire mu nzira y'iterambere ryihuse bityo dukomeze tuzamure imibereho myiza yacu n'imibereho y'imiryango yacu nusoza ndagira ngo nongere nshimire abanyarwanda twese mbifurije amahoro y'Imana murakoze cyane.